Wanjye muri segonderi ahantu nize, ngewe nigaga amategeko, yaranyigishaga. Rero yaje kuva ku ishuri ajya mu bintu by'ubwavoka, hanyuma nyuma y'ishuri nyine aza no kuba umwavoka wa papa wanjye, kubera yuko ntabwo bo nzi ukuntu bahuye, ariko njye nongeye kumubona ari umwavoka wa papa wanjye, kubera ko mu rugo nyine bari mu bintu byo kuburana bashaka amadivorce. Urumva mama na papa bashakaga nyine gutandukana kubera njyewe. Urumva nyine mama yabwiraga papa ko nyine ngenda umwana we, hanyuma na papa akavuga ngo ntabwo ari umwana wanjye. Kandi ibyo byose byabaye maze kuba mukuru, nenda gusoza nyine segonderi. Rero Joseph niho twahuriye aje kuburanira papa, araza nyine mu rugo baraburana nyine mu rugo, birangira batandukanye. Njye niko nahuye na Joseph. Sasa baratandukanye, ujya hehe se? Wowe wagiye he? Nanjye niba muri Esipanye buriya twakoraga akazi ko mu rugo. Iyo uri mu diaspora hari akazi ukora gasanzwe, ni ibintu biri normal. Normal gute? Kuba wakora akazi ko mu rugo no mu Burayi. Mu Burayi habaye abakozi bo mu rugo ku buryo bavuga ngo uyu nguyu akora akazi ko mu rugo. Wigondera umukozi wo mu rugo kugira ngo uzagire umukozi wo mu rugo. Ni ukuri wa muntu w'umukapa ufite amafaranga menshi cyane. Uri umubosi, uri umupapa. None se ntabwo ujya ubona ababyeyi iyo bagiye kubyara baba mu Bubiligi b'Abanyarwanda, ntabwo se mama wabo bahita bagenda bakajya kubarerera abana, nuko baba batakora iki, atakwafodinga umukozi wa mu rugo. None se kabanza nkwereke ni gute umuntu ashobora guhemba umuntu 50 euro, amayero 50, 70,000 by'amanyarwanda ku isaha, aje gufura utubyi tw'umwana. Bivuze ngo iyo ufuze kabiri bikaba ari amayero. Amasaha wowe uvuze ngo umaze amasaha 8, uba ukorera hafi amafaranga ajya kujya muri miliyoni y'amanyarwanda. None se kubera iki bose bataza bakubaka mu Rwanda? Oya, barubaka. Ahubwo ari abantu bagenda bakatabirira iraha. Niyo mpamvu rero buriya akazi ko mu rugo n'ubu ukabona nkakora ngaho hano muri Afurika. Ni ibintu naremenyereje i Burayi, nuko hano badahemba, ariko ibintu by'i Burayi twe twakoraga mu ngo. Niyo mpamvu baza bagasuzugura abakobwa bacu bose kwaba diaspora. Ugasanga gikora akazi ko mu rugo, cyagera mu Rwanda kigafata abana bacu bakora mu mabanki, bakora hehe, kubera amafaranga biba bifite byarayakuye mu mabyi byo. Ubuze amabyi ndibuka. Umbujije kunyara hariya. Impamvu rero nkubujije kunyara hariya buriya mu Rwanda. Buriya hari icyo bita Kigali Clean. Kigali Clean? Umujyi ukeye. Yego. Ariko ugenda ubunzabunza inkari zawe ahantu hose ubonye ntabwo utuma umujyi ukeye. Hariya kandi nsanzwe manyara buri munsi. Nsanze hariya nyara buri munsi nkagira. Hari umugore kera ku bw'abami. Yego. Yacuruzaga ibintu bigiye bitandukanye. Umunsi ko bamubona amacuruza imiserebanya. Baramubaza ngo tuvuge ko twa Mukantambara cyangwa baki. Mukantamba ucuruza imiserebanya, atababwira ngo he ngo n'ibyugu ndabifite. Urumva yaraswa bamushimye, atababwira ko afite n'icyugu. Icyugu ni igiserebanya kinini. None ndavuga ngo nyara hariya, ngo hariya ngo nsanzwe nyara. Urumva rero ubuga bwawe. Ubundi rero ikintu banyirukaniye ntabwo ari ikintu gikanganye. Yanga gusubiye ku nose. Ubundi ni nko batanyirukanye. Yego. Ndababwiye ngo ndashaka gufata aka vacances. Nari mfite amafaranga yanjye ku mufuka 10,000. Ndabati ni gute nshobora gufata vacances nari kumwe n'umuvandimwe? Yego. Mpita mvuga ati reka nze ndebe umuvandimwe. Naho ubundi nakunda gushobora kuba nitegera nkigira mu cyaro, ariko ndavuze 10,000 tubisangire muri iyi minsi itarenze 3. Life iraza kubimera komeza, nkufashe gukora akazi ko kubukarani, twikore. Nyine nkufashe ibintu byose tongeye dusharinga amafaranga. Uzi n'ikintu gisekeje buriya ngaho naguciye mu ijambo. Buriya abanyeshuri bose twiganye bamwe barabaswa mu ishuri. Bose barabaswa, bamwe twabonaga tukavuga nk'izi mbwa zizimarira iki. Uzi igitangaje? Nibo basore ba mbere bagenda mu modoka nziza mu mujyi wa Kigali. Bivuze ngo iki? Ntabwo urahura n'umuzunguzayi wanze kugukopeza. Ariko jamaa ngo mukiramuti. Ubwo bisobanuye iki? Bana na buri muntu wese kandi ubuzima bukuremo imibare. Yego. Tugende. Ubu ubaye iwawe, ugiye kuba iwanjye. Ugiye kuba iwanjye. Shyasebo uransekeje. Ase ubundi dukomeze twibwirana nyibwirira. Ese mbwira, ubundi we na Kanimba mwamenye gute? Nyine umva, iyo mbarebye mwembi mba mbona love story yanyu very interesting pe. Nyine mbwira, mwamenye gute? Ariko ubwo nawe uri kubaza ikibazo cy'abana kweri. Ubu urumva naramenyanye na Kanimba tukarinda tugera aho dushinga urugo koko ari ibintu byoroshye? Ese kuki wumva ufite amatsiko cyane? Curiosity ufite ni iki? Sha urumva nyine, iyo ndebye ubundi buno buzima bwo muri iyi nzu tubayemo, mbita rwose numva mfite amatsiko y'ukuntu nyine mwamenyanye, mugateretana, mugapanga ubukwe, nyine ibintu nk'ibyo. Kubera ko ubona tubayeho nk'abari muri gereza ya Guantanamo. Asure arigenda.